Njye mu byukuri maze igihe mvuga ikibazo cy'umurimo mu Rwanda. Bigeze naho ikimukozi yemererwa n'amategeko atagihabwa hakabura ubiryozwa. Bisobanura ko tudafite umuntu ushinzwe umurimo muri iyi Repubulika turimo. Ariko ingingo ya 9 mu itegeko ryo kubona amakuru ivuga ko umunyamakuru ari uhitamo tamu buryo bwo kuyabonamo byaba bigize ikiguzi akakishyura. Nyakubahwa Minister Professor Bayisenge, niba kuvugana nawe bifite ikiguzi, mpereza fakture mu mpereze proforma n'amakuru. Nkwishyure. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion House dukorera mu mujyi rwagati mu nyubako ya Miki. Winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo koridoro imbere. Dukorera ku muryango nimero GB17B. Uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion. Aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 635 77 00. Scovia Fashion House, style with us. Guha ikaze kandi ngushimira wowe wakanze kuri subscribe kuri Mutesi Scovia cyane. Bari abantu singenzi ni nabo bingenzi ahubwo harundi se nibo bingenzi cyane, tuduhari ku bwabo cyane, nabo bakahaba ku bwacu. Umeze ute Scovia? Ya urebye turaho umvishe ribi ivuga ngo yabyumvishe mu binyamakuru ariko ngo ugiye gutangira iperereza kuri nde kubakobwa ngo bakorerwe ihohoterwa muri Tour du Rwanda. Ese ariko ngo kugeza ubu ntawe urayiregera kandi ibintu iyo bijya gushya Tour du Rwanda ko nta mukobwa ukinamo ni gare bigenda bite babandi bajya mu makampani kwamamaza inde suba usaba yoroswa ubwo n'umuhakazi nka kandi ikibazo dufite muri Tour du Rwanda kandi ikibazo dufite abakobwa bacu mu Rwanda bahohoterwa ni ibiragi cyangwa bisanga hari abere imirwano cyangwa bashoze intambara nawe ese bo baroroshye siko rega nabo hari iminyeshyamba zashoze iyi mirwano none uje kubyibuka kureba nibyo cyangwa nuko nyine wahohoteye buri gihe ufite igikomere ari ufite ikimenyetso bashobora no kumukubita bamwishyura bikarangira nyine ari we wakorewe icyaha ariko uwamukubize yari arimo yirwanaho gusa nyine amategeko asaba kubisobanura. Urumva ibihano byacu birega abantu bakekwaho icyaha cyo gusambanya cyangwa gufata ku ngufu ntago bisaba ibimenyetso bya gihanga gusa n'amagambo arako amagambo arahagije nicyo cyaha nabonye amagambo bayemera utanga bamya nawe ni ikimenyetso nyiri gukorerwa icyaha ubwe arahagije ngo bari ikimenyetso simusiga kidasimburwa kitagibwaho impaka ubwo agutayemo ngo umucamanza afata icyemezo hano umuntu kubera kuvugwa ko yahohotewe bivuga nta kindi nta kimenyetso cya muganga nta wamubonye nta nyandiko ntaki wakaza akavuga nta motivation wakaza akavuga ati ubu mundeba bamfashe ku ngufu bagabo murye muri menye kuko iriya iyo ni indobani rero kandi iki cyemezo cy'umucamanza cyafatiwe mu rukiko amategeko yemera ko rufatwaho icyitegererezo mu gufata ibindi byemezo rukuru bitandukanye nuko byaba mu rwibanze urwibanze burya ntacyo barufataho ariko urukiko rw'ikirenga n'urukuru maze n'urwisumbuye bavuga uko byagenze ariko urwisumbuye urukuru n'urw'ikirenga barufataho ibimenyetso iyo bigeze mu rw'ikirengaho rubitegeko ukoreshwa nk'itegeko byaciwe bityo bityo none nanjye mfashe icyemezo nshingiye turashize ndavuga abagabo we ntago mwashize muri benshi cyane muri benshi cyane Scovia nabonye umwana uri kuririra mu myotsi wa atese umwana ageza cyo rebe ko abakobwa bamugana hari abo bazakoraho umwana agira atya ku isabukuru ati kandi ari mu kigo yiga iyo pfiriya ugana za gisagara ni bendaza nta nubwo hari hafi wa ariko gisagara hagiye kaburimbo buriya yanyereye abari bari gisagara niba ari runyaruguru abantu bari byibuka hose hari kaburimbo nshya ntugiye kubaza nuko yikorera gafete atumira inshuti y'umukobwa yari umusore nabandi bapampe abandi basore nabo bazana abakobwa w'imyaka ingahe umusore ni 22 umukobwa ni 10 na
iragera muri iracyari muri ribu. Yarari muri ribu. Ubundi umwana w'umukobwa utaragerenza imyaka 18 yumenya ko abarizwa kuri ribu. Ubwo bakoze ibirori mu kigo abandi bagiye kurya basigara mu ishuri baraserebura. Ibyabereye ku ishuri mbese? Ibara abanyeshuri bose? Ambo. Diregiterera ati ndabateye abagwa gitumo. Yahise amwandikira aramucyura. Umusore wakoresheje ibirori. Abandi se babyitabiriye. Abandi nyine bitabiriye nyine. Nta gihano bahawe. Abasore babitabira inama yose yahandi mu. Umuntu uzase. Hano hejuru harimo umuntu uhamiriza se. Ko nagenda arabyina pe. Nge nkumbu y'umudiho. Niba arantu. Abamenyekanye amazina nyine nibo bagenderamo. Nose birukanye umwana umwe. Umwana w'umusore. Yakoresheje ibirori bwoko kize. Birthday. Ayikoresha ate se mu kigo nyine icyo yakoze ni iki ndashaka kumva ko yakoze birthday mu kigo akajya kuzana niba ari namandazi ngo bakanywa n'icyayi cyo muri kantine yo mu kigo icyo kirori rero kugikoresha ngo gukoresha icyo kirori kandi azikari mu kigo intambwe 18 icyambere Diregiteri niba ku munsi wa mbere abana bose bari ku murongo yarabwiye ngo hano ntihemerewe gukorerwa iki n'iki Amandazi yavuye hanze y'ikigo ntaribwa. Ibi nibi ntibikorwa. Umwana akaba yabirenzeho. Akabikora nibo mwoherereze nyina nase. Burundu se ko bashyizeho Burundu? Yamwirukanye Burundu? Oya, mwanze musuzume icyakozwe. Ntabwo kurya amandazi no kubyina mu ishuri babyirukanira umwana Burundu. Uru rubanza wirucura. Arabura amezi ngo akore icyareta. Oya buretse. Tugomba kumenya ya ikindi kintu yakoze. Biba yari amandazi yavanye hanze n'icyayi bakanywa abana bakishimira ko mugenzi wabo yavutse barabibabujije kumwirukana kamuha weekend ndabyemera nka 200 ku 10 bibaye nta kindi yakoze ari ibyo gusa akamwirukana burundu arimo araturemera ibandi ry'imbaraga diregiteri ariko abaye muri ibyo yari afite miyonjo bwenge akaba afitemo inzoga akaba yakoze n'ibindi byaha bitari byiza kumutuma iwabo bakajya kumwigisha imico bakazamushakira ishuri amaze kumenya ko ibyo bidakorwa ku ishuri ndabyemera rega n'ubu gituma dufite abana bumva nabi twabuze ba diregiteri bafata ibyemezo ntabwo nzi icyabaye ariko buri kintu gikwiye igihano ukurikije urwego kiriho niba uwo mwana yakubaganya atyo uretse no kumwohereza ashobora no kumuha igihano cyo guhinga imboga ashobora no kuba ariwe uzajya ukubura ikigo ku buryo biriya akavuga ati binakoze hari icyo byanyangirije cyangwa akamwohereza mu rugo papa agaca kantuza akavuma keza akabona akagashyushya ku buryo azamugarura amubwira ati akavuga ati hari ugusiba isomo hari n'igiti cyo mu rugo akavuga ati ibi ntabwo bikina muri abantu bavuze ngo inkoni ngo ni mbi ngo urumva uburenga hari abantu uyu munsi ibinyugunyugu byavuye mu mutwe kubera akabuno bakubise n'ubu ikibazo dufite akabuno k'abana ntabwo kazi kibera ku isi bagashakiye ibintu by'ibinyafunyafu rimwe na rimwe kudahana ngo uvune igufwa n'ibibi ariko kudahana byica kurimbura birakwica ukarangira ngayo ngo ukorere ku mihanda inkuru ni nyinshi ariko namenye indi nkuru twahize dutya tubona umugabo ngo muri njyanama ya Ruhango cyangwa Muhanga avuga ngo yeguye ngo kubera ko huye kwa se butegehari ngo kubera ko iwabo urumva inzu nyina bakuru imibiri y'abazize jenoside ngo asanga ataguma kuri uwo mwanya kuko yabangamira perezida siko inkuru yaje ivuga byarangiye bivugwa ko nawe yarazi urumva byanciyo hari ukuntu mba nicaye kakancaho kavuga hari akantu nigeze mbona ngo umushahara wo mu kwezi kwa 12 uturuka iriho duhira bajya kumureba ukaburarenze nanjye hari ukuntu nicaye numva binciyeho hari amakuru niba ariyo cyangwa atariyo ariko biravugwa ko ashobora kubona we yari afite amakuru ribi kabirimo imubwira ati turakureba ukuntu ejo bundi nawe yamubonyemo inkeke mufite inizo nkeke rero zaje zikurukira kwegura ngo kubwa urukundo rw'iperereza ariko birangira ngo nawe ko njyanama bakomeye ku buryo iperereza rigora akavuga ati nari bangamira buriya ndi mubi cyane kanegura ariko ngo baza gusanga ateye iki ariko dufite inkuru dushaka kuvuga uyu munsi ntabwo ushaka kuvuga inkeke z'ibyaha hafi aho birajya guhura ndagira ngo tuvuge kuri ibi bintu
Ya jari ministri wakabiri wa mbere yasimbuye yamaze imyaka myinshi. Yarayimaze. Myinshi pe. Yasize ananyahuranyije. Mu bantu nandike akwahuranyije atese. Yarambiye ngo ni numva shonje. Nyeneye guhanga umurimo. Ngo nzawuhanga. Umubajije ibintu tashye. Urubyiruko rwahoraga rwibaza ngarika uwa ministri wa nya politiki yora tubwira ngo twihangira imirimo. Ko bafite igishoro ba nibura bagiye bahanga nkamike tukaboneraho nakaza. Ati reka nze nkubwire neza. Aramukosora. Ingo y'igisubizo cyahuranyije. Ati nge ni numva nshonje. Ako ibyo bintu babyita gukurira inzira he? Kumurima ukagucigisha. Ubwo icyo kibazo n'icyongeye kubazwa. Ukagica mu kigunda udaciye ku murima w'umuturage kuko hari ukuntu ugenda wikubitisha udukono ugakubita umwumba tukavunika. Cyangwa ikibira rimwe kajya kuzenguruka. Ukagica mu kibaya. Wera bakosoye fanfa. Hano rero haje profeseri. Nanaho nge mu byukuri maze igihe mvuga ikibazo cy'umurimo mu Rwanda. Ikibazo cy'umurimo twagize ibyago. Ntago tugira societe civile ivuga ku murimo. Nibi nahari. Haje nta bintu nyamango Rwanda ngo labor organization harimo ibintu byanu. Niba uwo muryango utari uwa leta unahari. Ukavuga kubijyanye n'umurimo. Nubireke. Kwera. Uhindure wende uvuge kubwifumbire abaje bavuga ko yabonetse tukeze ibigori bikabura ubigura tukabigurisha nk'abagurisha inyanya za menete. Hoye. Ni ibigori bigeze. Uba bahinzi bahinzi ibigori ngo yagize kilometre asuvuye ati yewe ati narimvuye ku isoko guteza umuhinzura mwaye. Ibigori ubu niko babyita. Guteza? Muhinzura mwaye. Ubwo no kuvuga yarahinza areza ibintu biracika baravuga leta igena igiciro abacuruzi baraza bati noneho ngabitsinze azaza abagurire cyo bintu akacuruzi bapfikina ngabitsinze bapfa ko atagira amafaranga abafite ibintu by'impapuro ari bo bafite amafaranga nibo bagura azana ibintu by'amatangazo yanditse turahinga turarangira tumumwihorere agena amata noneho azabagurire bakaba ariho harimo ubu abamamyi biroshye mu bigori minagiri ntuza ninde mushuti wawe uyu wo mu gishanga Teresiforo ndabamenye rabu inzego zose zarahagaze ngo ibyo byo kurya byo gucuruzwa bityo ariko igiciro cyashyizweho nta wugitango barimo baragura ku ijana na mirongo nibamara kubistoka Teresiforo yabiguze bakazabimugura we ufite ububasha bwo kugira nicyo natekerezaga ko leta ikwiye kugura ibigori by'abahinzi ikabishyira mu mastoke noneho ikazatugarura ku isoko kugura cyangwa ushaka kubyongera agaciro cyangwa bikazagaruka ku isoko byabaye akawunga cyangwa bya ari ibigori bisanzwe ariko tubigura ku giciro kigereranyije ku buryo umucuruzi ataza kubigura ku mafaranga make akazabigurisha menshi kuko ku isoko azaba yabimaze birunziwe ariko ayo mabwiriza muzana ngo y'ibiciro muba mufite ibintu by'impapuro ngo n'iteka rya minisitiri ngo n'iki ryabashyizeho bo bafite kaje kandi amafaranga twese tuzi uko yitwa musemakweri buriya niwumva umuntu wamwise musemakweri ujye umenya ko nk'aho bakamwise gafaranga buriya bari gafaranga mu kinyarwanda niwumva umuntu wamwambwa ngo yitwa gafaranga buriya ni musemakweri wa muryango nyamara ngo utari uwa leta nawe ngo Rwanda Labor Rights Organization oya ibyo byihorere rayitise rayiti yahise uburenganzira bwe bw'abako bw'abakize bakora iki hano dufite komisiyo y'uburenga dufite komisiyo y'abakozi ba leta leta itanga akazi 20% ku mwaka ahubwo ni na 2% nako itanga 20% buretse rero nsomera email nandikiye minisitiri nsaba amakuru kubera ko iki kintu nabo bazi urwego kiriho ntibashobora gutinyuka kugikozaho imitwe y'intoki ariko turasaba ibiro by'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda barasa nkaho hari ikintu cyacitse mu Rwanda sinzi niba abanyamakuru barakibonye cyangwa abandi bantu za minisiteri nzikigira ikiganiro n'abanyamakuru baratuburutse ubajije arakubwira ngo ibyo bintu bivugirwa muri OGS ku ofisi ya Yolanda ngo nabo sibo niba rero ari bwo buryo buhari Madamu Yolanda mudufashe na ofisi yawe mujye mugena nibura mu mezi 3 buri ministeri igira ikisohoka ibwira abanyamakuru kugira ngo abaturage bumvireho kuko twiyo tubaza ibibazo nge ntago mfite ikibazo cy'akazi
Kado. Sintekereza ko nabagize umuryango wanyu bafite ikibazo cy'akazi. Ariko mu Rwanda nta muntu ushinzwe umurimo tugira. Ministere bakoze. Na bare. Bare tanumurimo. E numurimo. Umurimo wihorere. Fanfari yakubwiye ko ntabwo yagushubije. Niyumva shonje azashinga iki? Umurimo. Umurimo. Soma none umva uko bayisenge wansubizwe ibiro bye. Wari kinyamakuru cyo cyanditse ubutumwa gisaba ikiganiro na ministere w'abakozi ba leta n'umurimo. Igitangaza makuru mu mahoro gasabo cyanditse ubutumwa dusaba ikiganiro na ministere na ministere w'abakozi ba leta n'umurimo ku ngingo ikurikira. Dushaka makuru ku ishusho ngari y'umurimo n'abakozi mu Rwanda. Ibindi ni bizifashishwa muri iki kiganiro. Bisomesha. Ikiganiro kizafatwa n'umwanditsi mukuru wa mama Urwagasabo Scovia Mutesi nushinzwe gufata amashusho ariwe cameraman nyine. Ikitonerwa twifuza ikiganiro mu majwi n'amashusho bibaye byiza cyaza mbere y'inama y'igihugu y'umushyikirano iteganyijwe muri iyi minsi iri imbere. Yesi 2024. Yego na ubutumwa bugarukira tugashimira tukagira ahandi ni nimero wahamagara hagize icyo bifuza dore uko rero yanshubije baramanuka hasi ngo received ubundi harimo ibintu bibiri muri iki gihugu ngo hari umuntu wanditse received nyinshi na noted nyuma y'amasegonda make bakora received iyo ngiro automatique ni yindi ibirimo buretse rero nkubwiri yashubije ushinzwe itumanaho muri iki kigo iraguha dane ngaho yarashubije yaranditse ati ni dane rishari iraguha nyine mifotra amakuru wasabye mifotra mamu Rwagasabo retse miture hano mbirebe neza mamu Rwagasabo mwiriwe tubandikiye tubamenyesha ko amakuru mwadusabye ajyanye n'umurimo mu Rwanda turimo kuyegeranya tuzayabagezaho mu nyandiko. Habaye hari ibindi mwifuza mutwifuzaho amakuru mwabitwoherereza nabyo tukabibahaho amakuru mukeneye. Murakoze. Baracyakusanya. Richard Dani iraguha. Serivisi rupanye ni mifotora imeri ibintu byose barabyandika kuyakusanya ntabwo ari ikibazo hano uragira ngo nsubireyo senzane igihe ntuza yaziye ibi twabisabaga umushyikirano wabaye ryari yemwe mwibuka mu kwa mbere itariki zingahe 20 na zingahe 20 n'esha kuko ibaruwa hano twayanditse ku itariki 15 z'ukwa mbere umushyikirano baryari Mukeno wayo kutariki 22 nyirango na 23. N'ebyiri n'eshatu. Hano yanshubije ku itariki urumva buretse nazo nzirebe sinjye simba nshaka ibintu bizanteranya n'abantu. Ku itariki 22 mu kwa mbere 2024 2:50 za ninjoro. Ushikirano warayuha. Wa umunsi wa mbere mukeno wabaye. Aha mu ibaruwa yacu twari twanditse tuvuga ngo bibaye byiza twasubizwa mbere y'umushyikirano ntabwo bigeze baduha impamvu yuko batabasha kudusubiza mbere y'umushya niyo nyandiko bavuze kugeza ubu ntayo turakira hariyo wakiriye email imperuka ni ya mifoto nongeye kwibutsa abantu nyakubahwa bwana Barore perezida wa RMC Mugisha Emmanuel babandi bose mwirwa muremesha inama ngo z'uburenganzira bwo kubona amakuru muturangirizaho proje please murekeraho narabirambiwe niyo mpamvu ubona ntakibijyamo inama yabereye i Remera yari yo kuvuga ukuntu ufite uburenganzira bwo kubona amakuru n'imbogamizi dufite RGB ikahirirwa bugacya hakarema indi Nyabugogo Minaroc ikahirirwa bugacya hakarema indi Nyamirambo RMC na Barore perezida wayo n'abiki byo tukahirirwa abantu duhora muri muzunga yo kubona amakuru nzanye iyi nkuru kugira ngo mwumve ikibazo gihari murebe imbaraga umunyamakuru aba yakoresheje kugeza ubwo ikigo nka ministeri uyu ni ministeri wa kabiri nandikiye uwa mbere we ntiyananshubije yagiraga message yitwa received niko ofisi yasubizaga aha noneho Dani we yabaye umusirimu cyane
we nibura nabisoma anatubwira ko azadusubiza mu nyandiko ariko ingingo ya 9 mu itegeko ryo kubona makuru ivuga ko umunyamakuru ari uhitamo ivuga usaba makuru ari uhitamo uburyo bwo kuyabonamo byaba bigize ikiguzi akakishyura nyakubaha minister professor Bayisenge niba kuvugana nawe bifite ikiguzi mpereza fakture mu mpereze proforma sana makuru nkishyure kuko ngendi hano ngo rubanda rubone amakuru niba rero bisaba kuyagura niyo mpamvu inkuru nataye Rusizi ndayitegera cyane kandi ayo mafaranga ni ikiguzi cyo kubona inkuru y'Rusizi iyi rubavu iya kagitumba iya rusumo zose mfite icyo nishyura ikiguzi niba no kuvugana na ministri wa mifotora bifite igiciro mwashyizeho niba ari kigenwa na minicom ni mu kiduhe ngende emera kwishyura ntandukanye n'aba bacuruzi ndakishyura uko minicom iri bukigene uhagaza ngahe ngubwira abaturage aba nabo baramenye ku itegeko rirangira rivuga utayatanze ngaranengwa kunengwa se byabujije impara gucuranga wa ko hari hapfuye n'umuntu zigacuranga guhanaga anavuni kuvuga ya uga wayigana isi cyo abanyarwanda nabahanga cyane ubu turaha turisararanga ariko professor arimo aranywa kofi irimo amata by the way cyangwa nawe wa mugana turamurenga nta nibyo yabonye Scove ngewe ubwanje nzane message ngewe ubwanje twarandikiranye arambira ati Scove ntabwo mpari mfite akazi musanze ntabwo nyi nshobora kuboneka ariko uravugana na Dani aze kugufasha ndamubwira yego professor turimo turavugana nge nabwiye Dani ngo nkeneye uvuga mu izina rya mefoto nashaka bari wowe nusanga wowe uhenze utaboneka niba ashaka abantu mu plant afa kubavuga mu izina ryo ministeri tibiraha bimeze bityo ni amerezi bingana nawe cyangwa avuga mu izina mu muhibyo agomba kuvuga kucyo ubibazo twibaza ntawe nabo ubona nga minaroke ntawe duha ministeri na PS ntawe duha nande wundi ntawe duha usibyo ko harimo akantu kajemo abantu bazakitaho ko kuba hari ukuntu inzego z'ubuyobozi buri ku rwego rurimo hejuru ntabwo nzi watanzira ibwiriza ariko bafashe icyemezo cy'uko bava muri media tukaje tubafatira ku ahabereye interview kwa kundi kuri sare z'inama bavuga inama ntibavuga amanama arakazageze banyinshi iyo zibaye nyinshi ntabwo ziba nyinshi ni nk'amazi ni inama nkazaza indi zo muri minicom ngo babwiye kuza tuzabikorera inama duhuza ibigo bavugaga inama ntabwo bavuga amanama ntacyo emerasuyeho ureture urumva arambwira ati uvugane nawe nge ntabwo mfite ikibazo cy'uko nkeneye professor Bayisenge nkeneye umuntu uvuga ku kibazo cy'umurimo ubu tuvugana dodo ntabwo arahemba abakozi ukwezi kwa mbere abasekirite bari ku nzu zanyu bo muri kampani ya dodo ukwezi kwa mbere ntibaraguhembwa ukwa kabiri kugiye kurangira umuntu uhemba 40,500 umara amezi abiri utaramuhemba ukumva utarimo kutwororera ibisambo muri karitsiye mbere yuko baba barakare usanzwe yari igisambo yarabiretse ko yabonye akazi aravuga ati ndabona gukora ntacyo bimaze ahubwo kwibangira ngo bitunga nyirabyo mbere akazi karasonjesha mu gihe kwiba iyo uburaye rimwe utaburara kabiri mugerageze uwo mukozi hano mfite video ndayifitera sinibuka niba nyifite ariko nshobora kuyishaka irimo wenda katunayireke kuko ikibazo cyaje gukemuka nyuma twandika inzego tuziha iyo video baratabara hano mu nganda uruganda rw'abahinde yabyutse mu gitondo abwira abakozi bose ngo ashesha amasezerano keretse abemera gusinya yandi yateguye bati nituyasinya ati utayasinya sohoke wumvisha ibitutsa abo bantu batukaga abakozi ku muryango ndimo ndatekereza kuriya munyamahanga ukorera mu Rwanda kiriya kintu agikoreye iwabo kigatambuka wabona icyo bita amashyaka y'abakozi amashyirahamwe y'abakozi wabona icyo bita leta ku mukozi imbaraga za leta icyo bivuze hano twabonye umushinwa cyangwa abandi bantu ngo bakingiranaga abakozi muri stock mu mujyi cyane hari mu mujyi hariya kuri gare muri container akabafungiranamo ngo ntabwo yasiga hakinguye batamwiba umukozi akabamo yagira igitekerezo cyangwa abuza umwuka nta na telefone aho nta telefone ibintu byose bakabiba akabakingirana ibyo bintu ntibishobora kuba mu gihugu gifite ushinzwe umurimo abasekirite bamara amezi abiri badahembwa ibyo bintu ntibishobora kuba mu gihugu gifite umukozi gifite abashinzwe umurimo umurimo wacu ni inyanja ndakomeje hano mu mujyi
muri ministeri y'umuri y'imari ya leta cyangwa se ngengo y'imari ya leta faranga iriya mini faranga mini kofini hari company ikora amasuku umukozi afite ikibazo cy'uburwayi bwaje butunguranye asaba umukoresha bati rero narihanganye ariko numva ndimo ndemba nyemerera nje kwa muganga umukoresha ntiyamusubiza aramwihorera undi yumvisha arembye ajya kwa muganga agarutse aramwirukana ibyo bintu nibishobora kubera muri ministeri nubwo ari company ifite isoko ihembwa amafaranga ava mu misoro y'abaturage ibyo bintu nibishobora kubera mu gihugu dufite ushinzwe umurimo ndasubiramo abashoferi batwara amakamyo agenda atwaye miliyoni 300 cyane zimara zanye zigiye ku cyane waranga rugasanga na 500 ziragera harimo n'ikinyabiziga twaye uwo muntu akaba atagira na mituweli iya rwariye malaria bukoba bagenzi be bakusanya udufaranga two kugura kugura kwa riteme muri karitsiye abandi bakavuga baturwagwa rushyushye ruvura malaria bakarumushakira mu cyara karusoma unda kaza gakora impanuka agashyana n'imodoka insurance ikishyura imodoka nibyarimo umukozi wahiriyemo urimo nabyumva bikamureba umuryango we ugatanga itangazo umudugudu bagakusanya amafaranga yo kumuhaye hamba kumushyingura ibyo bintu ntabwo byabera mu gihugu gifite ushinzwe umurimo n'amategeko cyangwa na polisi y'umurimo ihari ntabwo mbizi barimo barashaka ngo tujye gusoma ibitabo basohotse bakabwira abakozi bakamenya uburenganzira abakoresha bakamenya ushinzwe umurimo rero ku karere kankubwira ibyo nige kuvuga ngo nta bagenzuzi y'umurimo bahaba babaho uriya mugenzuzi w'umurimo yigize nk'umucamanza w'urukiko rw'ikirenga ategereza ko barega yitwa umugenzuzi w'umurimo inshingano no kugenzura ntabwo ari umukozi ushinzwe akarengane k'abakozi ni umugenzuzi w'umurimo nubwo nako yagafasha kugira gacika yinjira mu bigo bingahe ngo arebe abakozi bakora amasaha angahe bahembwa bate babigenda bite ugira impanuka mu kazi bigenda bite abagacwa harabacitse ibice by'imibiri hanyuma se babuze none igice kikasigara mu mashini nacyo ntakibone na mituweli yatanze ikaba ari imuvuza yonyine nk'atari mu murimo nk'aho atagira icyo akora ibyo cyo bisobanura ko tudafite umuntu ushinzwe umurimo muri iyi repubulika turimo aho turimo inshingano minisitiri ziraremereye niyo minisitiri itagira icyo ikora cyangwa ko zibate babayeho neza minisitiri bose bamerewe neza reka nkomeze mbikubwire mu kuzamura abakozi ba leta mu ntera bigenda bite si imyaka se ibintu by'intambike n'intamba ibintu ibyo bintu abo byatambitse bikabasimbuka kuko ari bagufi akazashyizeho urwego rw'intambike rukagonga saa mu muremure Benjamin yasumbaga agasigara munsi y'umurongo bigenda bite yarakoraga buri munsi ubu intambara irarota mu turere direkiteri umwarimu adashaka amuha amanota make kugira ngo atazamuka muri iyo ntambike iyo zigizaga y'intambike ngaho urimo urabyumva none umuntu n'umugenzacyaha n'umushinjacyaha n'umucamanza ni nawe urangiza urubanza arabuzwa n'iki gufata uwo muntu umwarimu yigisha abana bakoze ikizamini cya leta batsinda bose ntawe bigeze bamwandikira ibaruwa yo kwisobanura ko yakerewe mu by'ukuri uramuha amanota ari munsi ya 80 ushingiye ku urashaka undi wundi witwa gute abana baratsinze nicyo twaboherejeyo ntiyigeze yitaba komite ya disipurine uramwima ayo manota ngo byagenze bite abana batsinzwe nubwo yaba ataritabye yaba yaragenje nabi kuko hari abandi bigaga isomo nk'irye biga mu rindi shuri wenda b batsinze ubwo bisobanura ngo isomo ryateguwe riri ku rwego rw'aho abana baryumva kuko baryize neza bo bararyumvise abe kuko babuze uri bigisha neza baratsindwa ubonye nibura ayo manota mwayatangaga mushingiye ku mitsindire y'abana buri shuri ku kizamini gitegurwa n'ikigo cyateguwe n'akarere cyateguwe na leta muri rusange umuntu ibyo byose uzi icyo bishingiyeho kutagira umuntu uzi kumenya ngo umurimo ni iki ku gihugu umurimo uzi icyo ari cyo ni amaraso mu mubiri umubiri udafite amaraso icya mbere ukora urahwera iyo umaze guhera muganga akabura amaraso turashyingura ibintu se ko gahinda bakagatura ntawe uhari
Niyo mpamvu uwo bimaze kuyobera yengurwagwa rugashya rugahira iminsi 9 yaranwagurwe ruhiri iminsi 2 kugira ngo reka gahinda kagira gate. Hari ikindi kintu kiri mu bakozi ba leta. Deja w'ikigwa arifata agafata icyemezo kirukana umukozi. Arabyemerewe. Akamwirukana umukozi akirirwa yiruka kwa nde harye komisiyo y'umurimo. Ni Muganza. Muganza ukiyobora. Ni niwe mperuka. Akajya kwa Muganza hakajyeho ko abayobozi bakagera bate. Mujya mwibuka ikibazo twigeze kubabwira kera ku Rwanda. Cya mu mashyamba. Rwanda Land Authority. Deje w'icyo kigo nubwo yasezerewe ariko ijuru bazamwangaje hani cyangwa baranamwangaje. Hatsinda umukozi wo adashaka bagasesa ikizami. Eh komisiyo zo zigaterana izo za zigaterana zikabyemeza zigakora ibintu basanga umushyira wakoze musubiza abakozi mu kazi mugire muti agafunga feri boss uzi kituma yafunga gafeni yumve komisiyo nta ushinzwe umurimo mu Rwanda none se bamuza na muterekemo mukora muganza icyo muganza akora abasa n'umuntu urimo gusenga mana utugirire neza utegereza igihe umugisha uzazira. Muganza raho ahora asaba mwuko abyaramwe mwagiriye muri cyabantu. Ntagize muri. Ureta harabo yishyura bayitsinze kubera birukanwe nawe. Abo baba bagize imana. Abenshi nabo leta yambuye bayitsinze. Nga. Ee. Oya leta biroroshye. Nayo ntiyambura ngo ntigirite. Ubu mfite buretse mubwire ndemba mfite imana. Ngo yatinda ariko ntiyambura. Ee leta burira ati ngo ntago yambura. Ko mushobora gusanga barimo bishyura nk'ibitiyo n'imihuru yamaze abantu hano leta nijya yambura. Ndabaha urugero umukozi mu karere ka Gatsibo bamukekaho ikintu baramufunga icyumweru kimwe agarutse mu kazi akarere kanga ko yinjira karambwa ngo nasinye yemera ko aseze ati sinsinye barafunga ibiro baranga nta kukora ntiwica. Ubu ikibazo gihari babonye ya minsi ishize bo barega ko yataye akazi ariko abantu abapuranto abadaso n'abandi barabizi ko bamubujije kwinjira bahora bafunze ofisi ye iyo ninjira asatira akarere dasira mwirukana ayiwe kugira ngo gusa iminsi bayibare. Araburana mu rukiko rwa Kiziguro niba ariho rubasimbize aratsinda birazamuka bigiye nk'aho bakarangije urubanza ngo asubizwe mu kazi. Akarere ka Gatsibo karajurira buriya koko ngo kashaka ikize ngo kakunde kamutsinde buriya gasana koko ricadi ndegasigaye babiri muri batatu ubari nyirwamagana nabura mu bujurire bari mu bujurire ibyo byo uzira rubanze cyo rushingiyeho kutagira umuntu ushinzwe umurimo mu Rwanda kuko uwo muntu abaye hari kandi ari intare y'inkazi ibiro byame ya gasana wa Gatsibo yajya tekereza gutinyuka gukoza urutoki ku mukozi kuri ubwo buryo budakurikije amategeko akibuka ya ntarati nibayikingurira igiciro bizasaba n'igi kizava mu mufuka ntabwo ari cyo kuva mu mufuka kizansigama imvune yatekereza ibirazikorera uko bingana akavuga ati nubwo ntamukunda naguma nubwo atari we wenda ufata icyo cyemezo niwe ntanze urugero uko ayobora akarere akamurika komisiyo ngo yakira ibibazo ni conference z'abakozi nyine ntabwo igenzura genzura ariko komisiyo y'abakozi b'umurimo wa leta kozi ba leta gusa mutaza kunzanamo ngo abo muri banke bamanuye abo mukorera bari mu nyanja se ufite imbaraga n'aryundi bariya bari muri ya nyanja ureba birabura bagomba bajya burayi hari urabona abantu bose iyo bari mu mato umuyaga yuhuye nyiri mahirwe nuwambaye jire akaguma afashe ku bwato iyo ari plastique ntiburohame marine isanga kirimo iyo umuyaga wagubitse waguye akamanuka aradafite jire basanga yamize nkiri ni ku murimo wacu meze ni inyanja turi mu bwato haroko kuwa bwitendetseho nabwo iyo butari bwa bundi bw'ibyuma buri gita ari bwa bundi bwa plastique burimo imyuka akaguma kareremba yambaye za jacket banganiki abo bantu ubwato buruhamye hariremba banganiki nimwe kwijana abo nibo bariremba bo bari mu nkiko nibo ugeze mu mahoteli barabakoze bo mu mahoteli wakumirwa bategekwa guseka bashira agaseka amazi ameza biratarahembwa
agaseka yirirwa kuri hotel agabura batamuhaye ibyo kuryo. Oya. Bararya Skov. Gusa nyine. Iki se? Kurya nyine. Reka ibintu tubivuga muri weekend. Abakozi batari ku kazi hataza kugira uwandika nabi raporo bakamwirenza. Kuko ushobora nko kuvuga ibintu ugatoneka amarangamutima y'umuntu akica akazi. Ibyo byose ndimo ndabivuga bigenda bite? Mutekereza igihugu nk'u Rwanda gishingiye ku bukerarugendo. Bura ducuruza serivisi. Hoteli rero nibavuga serivisi ukibagirwa hoteli. Bavuga serivisi ukibagirwa utubari. Bavuga serivisi ukibagirwa utubyiniro. Bavuga serivisi mukibagirwa amaduka. Sibyo? Bavuga serivisi tukibagirwa ibitaro n'ibiki byose. Ibitaro n'amasoko. Abo bakozi barimo bakaba badahabwa ibyo bakwiye. Intego igihugu gifite cy'ubukerarugendo ntacyo gifite. Nuko abanyarwanda ari imfura ari abanyamahanga bajya biba abakiriye bacu. Aremera rwose akagusubiza ibyawe wataye. Ni gute umuntu wiza agasoza aza muri hoteli nzima y'inyenyeri eshanu? Sibyo? Muhora mwahaye amasoko yo kwakira inama nini n'abakiriye b'ibyubahiro bishyura menshi. Afata umukozi agamukoresha imyaka ibiri itatu. Nta contract, nta bwizigame, nta izabukuru, nta kintu na kimwe afite. Yaje ku kazi amuhemba umunsi yahisemo. Abari mu gikoni yatera hejuru ipanu amavuta yamugwa ku isura bikaba birarangiye. Ubwo ntunagaruka. Akajya kwivuza agasanga bangaje undi. Umuntu arakora muri zone y'impanuka. Umuntu yigisha abantu koga kuri piscine ya hoteli. Nta bwishingizi afite bwo kuvuga ngo aramutse arohamye muri ayo mazi. Ubwe. Hari ubwishingizi bw'abakiriya. Uriya mukozi ntabwo abarwamo. Nuko ropa hejuru yayo regayanyirira akagwa. Nka ya modoka nyine shoferi atabarwa. Atabarwa. Imodoka irashya n'ibirimo bakabyishyura agasigara shoferi. Asa ari ibintu na shoferi hari guhenze igihenze ni. Mu Rwanda kuko tutagira ushinzwe umurimo hahenze imodoka n'ibintu. Ayowe. Kuko uriya ajya gupfa bamaze bajya kwishyura izindi umushoferi wa kabiri yabonetse. Komisiyo y'umurimo y'abakozi. Y'abakozi ba leta. Izakore nka ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Igenda ibabwira ngo mumereze bino. Y'uburenganzira bwa muntu mu byihorere. Yigiye yikababaze kuri iki? Mu burenganzira bwa muntu ntago harimo kuba umukozi ahembwa se. Birimo na. Yakoze iki? Yabivuzeho iki? Irebe yica rubozo naryo yaduhaye raporo ko ritaba mu magereza uyu munsi hakaba hafunze abantu. Bivugwa ko barikoze tutaramenya niba kizabahama cyangwa bababere. Ese ubundi ubwo babisikana bate? Ntabwo nshaka kubimenya. Nzabimenya umucamanza ubundi nafata icyemezo. Nzahuza rapo ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, icyemezo cy'umucamanza na za komisiyo mpuzamahanga u Rwanda rwamagana. Ubundi dusome. Ubwo ni njye uzaba wakoze inkuru cyangwa nimwe mwayiduhaye ngo nyibatangarize. Nzabahuriza. Ibyo bintu bitatu. Samenye kiri kuba. Uye nisha sinzakimenye ariko nzababwira nti rero mutega amatwi. Mwuka basobanurire. Iki gihagaza, iki kira, mwe mubikurikije. Ikimenyetso cyabihwanye cyajya ku ruhe ruhande. Niba kibura, babe nka bamuvandimwe ufite uburwayi bwo mu mutwe, umuntu aramubaza ati nyobora kwa Samu. Ati Samu yose ndati yacya. Haturamanuka utya nugera urabona aka kayira kari hano gakwepa ku gipangu ndati. Nugera hepfo rero hari utuyira dutatu ati bigucaye nkuko byanze. Bahamagaze se niho nta. Nanye nzabibasomera nimwumva mbuze icyerekezo kimwe. Bibacanye nkuko byancanze. Ariko mu by'ukuri. Igituma nazanye iki kiganiro rero ntekereza ikintu. Komisiyo y'igihugu y'amatora. Yasohoye uko ibintu bizakurikirana. Twitabira amatora. Abakozi ba leta. Abakozi mwese mu Rwanda. Umuntu wese uri mu murimo. Nuteganya kuzamo. Mureke tubaze abakandida bacu icyo bakora ku murimo. Abakandida bwo ki? Babadepite b'igihugu. Uziyamamaza wese avuga ati mu ntore. Mureke tumubaze ku murimo. Tubaye tudafite uburyo bwo kurengera umurimo. Ntabwo turiho. Umuntu aragukoresha mu gitondo wakwinjira nge nakwinjira mu biro umugabo wampaye akazi akabona ndasa n'umugore wamutesheje umutwe akanyirukana. Umugore we mu rugo yamutesheje umutwe ninjiye abona ndareba nkawe ati nawe ntambe ati ubundi ubundi abagore mugira ubwenge
atuyuwa uundu taniena wa undi. Aga hama garati. Sinshaa kuzonja kuona sikovi ya mulichigo. Kajinu, nani sana kuzichi, nani nyuruka na kama, nani sawa fuichi na boss. Atumpa. Ngeni njie mshire dosye. Nzanga ichaye hali ya iku, ikote ya funzi shati. Atara nyuruka. Atukuna kubaya ngu nyuruka na hagonzi chabai. Ugata. Imamvu hatarushi nzgumurimo. Nabakozi wa wundi munyamategeko w'icyo kigo cyangwa n'ushinzwe abakozi bamaze ati chef turirukana umukozi tutigeze twandikira tutihanije tudakurikije iby'amategeko tuzakira dute ibihano bizaturuka kuri ya ntare y'inkazi komisiyo y'umurimo ishinzwe umurimo bizagenda bite kuburyo na wa wundi babwiye kwirukana abwira boss akavuga ati niba mufite n'icyo mwapfuye tuzabivugana hejo reka tumuhe ikiruko cy'iminsi ibiri tubanze tumenye cyabaye sinshobora gusinya iyo bari wimusezerera kuko ibizava muri iki kigo umukozi arahenze ntabwo nabikora igihe rero umukozi bamumanura nk'amarida ashaje ukavuga utaye mu yakureho mumanika yatukura y'umweru sinkiye ashaka bakayamanika wagaruka utamarido y'umweru nayamaze kurambira mushyiraho icyatsi igihe umukozi akimanurwa atyo ntabwo bikunda bigeze naho iki umukozi yemererwa n'amategeko noneho mu bakozi ba leta nibigo bimwe na bimwe atagihabwa hakabura ubiryozwa bisobanuye ngo ntidufite urewe umukuru wa mugani bagitifu tugari babwira bimirenge ngo na urabizi ko ntagira machine nakandikiramo raporo urahora umbaze raporo ubyo wende iyo ni gahunda ya leta nta nibyo bamwemereye sino umushahara we n'izo si ibikoresho by'akazi ngo kunoza akazi wenda akazi bamuhaya akazi umushahara bamwemereye awufata wuzuye ariko naho hari ubusumbane ntabwo ushobora gufata umuntu ngo umuhembe 70,000 umuyobora umuha miliyoni ngumbira ngo abo bantu nuhamagara bazakumva bose akanwa karya ntiwumvise iyo kavuga urumva ibyo nabyo abantu bibi kwa muganga abaganga bamaze guta ibitaro barajya mu yindi mirimo kuko ifite amafaranga ntibashobora rwose tikrik dogitera arasiga ibitaro hano yavuraga w'umuhanga urumva akajya mu muryango utari uwa leta kujya yigisha ngo ubuzima bw'imyororokere kandi yari umuganga mwiza w'abagore. Avura indwara zose ubu murimo gushaka kujya kuvurira i Nairobi n'i Burayi no mu Buhinde. Agahita ashaka ikigo mpuzamahanga kigendera. Ati singiye gupfa mfunguza mfite icyo nshoboye gukora ngo ndavura. Singiye wabyaye nibapfa bazavuka abandi. Akagenda. Mu mirimo yacu ntabwo dufite abantu b'ingenzi ngo tubahe iby'ingenzi. Bibaziba amaranga mutima yo kujya gushaka ibya mirenge hanze badukundisha umurimo hari abantu dufite umuntu n'umuhanga turamuzi n'inzobere muri iki babona abantu bamushyize imbere bamwitayo abandi bagatangira kumwataka bamara kumwataka mukamujugunya mamara kumujugunya mukajya gukodesha umunyakenya akaza akabaca miliyoni 100 mwacu mwamuhembaga 2-3 muzanye uwo muzahemba 5,000 by'amadolari kuko yaje avuga uruzungu rw'urwongereza n'urufaransa ivumbi ryatumutse hano none iyo afite uruhu ruhindutseho ubuzima burabura hano bumva n'ingamba zizahinduka ntabwo bikunda iyo abo bamukikije bose nta n'umwe ufite ubuzima bw'umurimo n'ubundi umurimo uguma kuri ya shusho uyu munsi mwitegeko n'ibindi abaganga bemerewe kubona bonus abarimu nuko nk'impamvu yo kunganira agahimbaza musiki kunganira umushahara sinumvise se ba directeur bitaravuga ngo bakabona iyo nta bibazo bitaro bifite bakabona iyo nta bibazo bitaro bifite muteke ibitaro byacu byo mu Rwanda ni ryari bizaba bidafite ibibazo ukaba mu muweza directeur bitaro cyo ubiva ahubwo mu bibazo uko bingana ku bitaro mumbwire ibitaro bidafite ibibazo uretse nabyo na Faisal irabifite ni ibihe bitaro uzabona bidafite ibibazo Nako nta komisiyo y'umurimo ihari akaba hari yo yabakozi gusa. Na ministeri hari nta kidukoreye. Gusa nongeye kwandika nirutsa ko ingingo ya 9 nsaba kubona amakuru ntyo. Nza testinga kurega iyi ministeri mu rukiko. Skovi. Mfite umunsi nagiye mu birori ndabyina, mfite umunsi nitabiri inama ntazatangira imyanzuro. Zarego bigende gute? Ntacyo bizatwara. Ariko numve n'umuntu mucamanza hari manza nyinshi yaciye kandi zidafite umusaruro. Nyabune wijya kurundi manza mu nkiko. Oya. Cyane ko ari mu rukiko rutari urw'inshinja byaha ngo nzatuma hari abaguma amageragere zigira inyamirambo. Cyangwa nkantuza.
ubwo uzajye Gasabo. Gasabo. Tujye nyine numve impamvu nyine atatanga amakuru. Mu munyamategeko wa ministeri. Yaze nawe avuga ati buriya rero twaje gusanga ikarita ya Sikovia yararangiye. Ya Remus. Urumva azana ingingo impamvu adatanga amakuru ni ikarita yanjye. Kandi ntibana bigusubije. Uri murabyumva? Nagira ibyago azasanga ikarita yanjye burya nyishyura habura amezi abiri. Ngo atazagira umuntu uzana ibintu by'imitwe yo kuvuga ngo yarangiye. Tugire dute se? Ariko wakwibaza ndarinda njya mu rubanza ninjye ufite ikibazo cy'umurimo mu Rwanda. Hoye. Kubera iki njya yose? Hari icyo bashaka kutavuga se? Hari icyo bashaka kuza? Iriya ministeri yafashe icyemezo cy'uko ihora ikinze. Kuko ntabwo ifite ikibwira abaturage. Niyo gihari ku munsi w'umukozi tubamo turi mu mishanana bakaza guhemba umukozi wagenze neza ministeri agahaguruka akagira ibintu avuga mu mushanana mwiza cyangwa mu myenda yambaye myiza twese twambaye ingofero z'umweru n'amatishati ibintu byose bivuga murekeraho gusiga irange kubikenyeri imbere umusuku urabirya umukozi bari gushira murekeraho gusiga irange kubikenyeri mwubatse mitaje nk'imikino y'abana ntabwo wayurira iriya nzu ngo wicare mu cyumba cyo hejuru birashwanyagurika sikavuga numva ari byinshi reka nyonze nimara kuvuga ngo nibagira ikibazo bazakora ntuza gerera amatora agiye kuba umukandida we ntacyo ntibikomeza ya ndwara igakomeza kuguma mu burwayi urumva kugira ngo ubeho udafite uwo wishyuza wagira uwo wishyuza tugira abo tubika midi abantu nibajya batwandikira batuha imigabo n'imigambi dusuzume turene hari mu muzashaka imigika cy'abakozi nimukibura mu mubwire muti n'ibindi ntitubyumva wowe uzi ngo wavuye mu kazi niyo mpamvu abo wabyaye bakeneye kujya mu kazi akazi katari mu gihugu ntituriho akazi ni nk'amaraso mu muntu umuntu udafite amaraso ntabaho ntabaho udafite akazi barimo n'umurakare ntabwo urakara suriho umubandu rumwe yahuzi gusa ikibazo ntabwo ari uko adafite akazi n'abagafite ntibishimira ko bafite akazi muzi impamvu abantu bari iburayi akemera akajya kuba abo twita abayaya bo mu rugo akemera akajya gukora kuri resitora akemera guhura ku muhanda ibyo bamwemereye babimuhera ku gihe ariko wa mugani wa iyo hagize umuhogo waciye iyo mirimo ntiyahemba ntitwayikora irahari nayo ihemba ntibamara amezi atatu batarahemba abandi birirwa basoroma indabo babagore mureba batuma Kigali mwicaho nuko meya w'umujyi akavuga ati Kigali cyeye bahemerwa igihe bahembwa nande barwiyemeza mirimo ntagihe bajyaga ibintu bicika ayewe eh hano nigeze kumva ngo batoya karongo bajya ku kigo none ati twarambiwe tubicaraho bararambiwe kwihangana kwacu nka nk'abacuruzi b'amabisi bati kwihangana kwacu kurangira hano nyakuba wa PM muzi gituma umuntu ava mu bitaro akajya kuba gukubura ku muhanda iburayi nuko wamuhaye ako kazi azamuhembera ku gihe ya abe macya yarye abe menshi nubwo yose ayo babaha iburayi ahwana n'ibyo bifuza ariko barayabona noneho hano macye wabonye ntiwemerewe ntiwayabonye nta nahaza kwifuza abantu baragwa mu nyanja bakurikiye iki ntaho ikibazo kiri tugitera rava hano akemera kujya kwipangira amakarito mu ruganda kubera ko ibikarita zabyikorera biri cyuye ariko amafaranga ye bayamuhe yeah. Mu gihe hano ku bitaro yabagaga umuntu akabikora ministeri ikavuga ngo twagize ibibazo byinshi agahimbaza musiki ntikaboneka ntabwo ari urangiza ibibazo bya ministeri njye muturage ikibazo cyabaye sijye urangiza ibibazo by'ikigo kigo nikimo ibyo kingomba noneho nacyo gihangane n'ibibazo byacyo kuko nanjye ibibazo by'iwanjye birenze umushahara wabijyana mu kigo ntabwo mbizana mu kigo kuki wowe ibibazo byabaye ku kigo biza ku mukozi kandi igihe narakoze ibyo nsabwa sawa mugane aza mukavuga ngo abantu bagiye gutwara tagisi bari ba muganga atwara tagisi kubera ko amafaranga ye atwaramo tagisi kampara ayacyura yose bwacya agahura n'ibandi rikamutera icyuma iyo atarapfa bayafite yabona bagiteye mugenzi we bagihushije akavuga tuzi uko bimeze kambe nsubiye Kigali amagara araguma akagaruka agatwara itagi Kigali bamushyira muri koperative bagashyiraho bya agasanga ni umubu ariko avuga atasaga uko ari makenya cyure aho kugira ngo nkomeze ngire nte nicaraho mbe mu kigo cya leta cyangwa cy'undi muntu kimpa intica ntikize nayo ntazi niba izaza
niba uri umugenzi ama bitatu magana atanu akaba ya kampani igihumbi kikaba icy'umusoro nkatwara nanjye ikindi undi kera yajyaga avuga ngo akazi kabikorera niko karyoshye nako kaje mu rwivanga ntabwo kigeze karyoha gatese ngo niko kagira menshi kagira wagiranye umuganga wo mu hopitale yigenga n'uwa leta ngo ugasanga mukubye nka gatatu n'ubu niko bigenda ariko nawe hashobora kureba inyuma yahindukira akavuga ati urasa n'umuntu wishe umuntu ejo nabonye ku bitaro taha nakurebye nsanga ukwiye gutaha ugataha amasezerano y'umukozi avuga ko hagiye bigenda bite n'abadafite ayo masezerano badafite n'umutima mubi baha ibikwiye abakozi babonye ubagenzura bakuzuza iby'amategeko agira ate asaba hano hari abantu batubaha amategeko kubera ko ni utayubashye ntacyo bimutwaye akavuga ati ubundi kuki nishyiraho umugogoro n'undi utarayubahe utanubahiriza na duke nk'utwo mfite we ko ntacyo ngenda bahemba nibura bimwe icyo ntakoze ni inshuwarensi ubundi ubwo ko n'utanabahemba ntacyo yabaye hari n'ikiba abantu bavuga ngo bamaze igihe badahembwa barase bagera konjesikove bagira umunsi wo kuruhuka niyo yasibye barayakata bakora kuva ku wa mbere bakagera ku wundi ntibagira na weekend urakabona umuntu utamuhaye konje ariko nibura hari umunsi ubaho ubuzima bw'agire ujya no kwitunganyiriza imyenda rero mwese muri hano abakandida bagiye kuza ejo bundi madamu gasinzirwa wo daraza kuba dusomera nibaseruka kubibuga twumve ingingo y'umurimo n'abako nimutumve umurimo muzamenye ngo akaga gakomeje kugira gute kutwugariza nuzabivuga ntazatubane nka wa wundi ndacyamwibuka yambaye imyenda y'ibyatsi bibisi byinshi icyatsi kibisi cyeruye arahagara ati ibyiciro by'ubudehe muzi uko byagenze ati muramutse muntuye nzakora ibishoboka ibyiciro by'ubudehe biguma ari gahunda ya leta yo gukurikiza ariko atari impamvu y'imibereho nyakubahwa madamu ndagira ngo nkwibutse ko uyu munsi dufite abana batize kaminuza ari abahanga bazira ko iwabo bafite inka n'insina icumi ntibabona buruse kubera igiciro cy'ubudehe batabigurisha ngo baniyandikishe nta nubwo yabigurisha byose wenda ngo na bene wabo bandi ntibige higumwe ngo ibyo bintu bizavemo minerivari umuntu atahari ari dogiteri medisine leta akabaye bahamagara ikabaha umwanya bakiga leta ngo ntabwo igira arivanse burya ntabwo igisubira inyuma ni nk'amategeko igenda ityakorera ubwo ibyagusigaye leta ni nk'inkiko ni nk'itegeko itegeko ntabwo risubira inyuma ngo warishyizeho rijye guhana umuntu wakoze icyaha ritaraza ejo bundi byari bibaye ariko byaranabaye kandi bizaba ibintu by'ino nta kidashoboka bashatse basubirayo mureka dusoze ikiganiro ubwo nari ndimo mvuga ngo agahinda kabakuze mugire weekend nziza gusa mwishakemo ibisubizo nubwo babahemba nabi bakadufata nabi bakagira bate nimwikoze ahantu umwe kamwe mucururuke ariko ubwonko buratuza ariko udusome imirongo nubwo abakozi batugoye abakoresha mureke dukore ibishoboka umunsi hazazuza agaciro k'umurimo nibura zaguhitemo mu bakozi beza ntabwo navuga ngo guhembwa nabi ngo umuntu akubeshye akaguhemba nawe ubeshye kumukorera reka twe tubakorere be kuduhemba noneho niharamuka ariko mureke dushake impuruza inzego zose dusabe ko mu Rwanda haboneka umuntu uvuga ku gaciro k'umukozi muzi ko ahandi amashyaka y'abakozi ashobora no guhirika ubutegetsi abakomeye ku rwego rukomeye ariko twe twabuze na koperative abahuje umurimo sendika y'abarimu bafite sendika ingo n'abanyamakuru mufite sendika cyiza cy'abanyamakuru cyo nta kibazo abanyamakuru burya turi nk'abamotari duhurira muri koperative itabyara inyungu turi nk'abamotari ndabashimiye mugire ibihe byiza rero na weekend nziza kandi dushime inkunga yanyu ikomeza kutugeraho abafatanyabikorwa batandukanye mu by'ukuri inkunga yanyu ni impamvu nziza yo gutuma tugera hirya no hino kandi utegereze turebe minisitiri uhari wenda muri kabineti y'umwaka uyu mwaka bashobora kuzana undi minisitiri nawe tuzongera tumwandikira ariko n'uyu ugihari nzajya nkora nibura buri mezi abiri nongere nandike nsaba ndabashimiye.